hari kuri uyu wa kane ku itariki ya gatanu z'ukwezi kwa cumi na kumwe umwaka 2020 nibwo bo mu muryango wa Kamaliza akaba umuhanzi wakunzwe cyane ndetse n'abandi bakunzi b'uyu munyamuziki bakoze umuhango wo kumwibuka. Rero imyaka 24 irashize umuhanzi kazi w'umunyempano itangaje Mutamurisa Nosiata se cyangwa Kamaliza yitabye Imana. Dore ko yitabye Imana ku itariki ya gatanu Ugushyingo mu mwaka w'1996 azize impanuka. Rero kuri uyu wa gatanu Ugushyingo umwaka 2020 ku gicamunsi abo mu muryango we abana yareze Nyirabwimana Susana na Clarisse Karasira abashyize indabo ku mva aho ashyinguye baramwunamira mu irimbi rya gisirikare I Kanombe. Inshuro zirenze imwe uwatashye ubukwe uwumvisha indirimbo Rorate ya Kamaliza yewe wibuka indirimbo Nkagira Ubuntu, Humura Rwanda Nziza, Kunda Ugukunda n'izindi zitandukanye. Ndakeka izi ndirimbo warazumvishe n'iz'umuhanzi Kamaliza akaba umunyempano utangaje gusa yitabye Imana mu mwaka w'1996 azize impanuka. Ni umuhanzikazi rero wagize igikundiro cyihariye kugeza na n'ubu. Indirimbo ze zabaye imbarutso ya benshi mu gutangira urugendo rwa muzika ndetse na Clarisse Karasira amufatiraho urugero avuga ko indirimbo ze zitajya ziva mu ntekerezo ze. Rero avuga ko ari umuhanzikazi intekerezo ze zitabashaga gushyikira ko akiri umuto yumvaga ko azajya kureba uwo muntu bita Kamaliza ni Kiniga cyinshi. Rero Clarisse Karasira yabwiye ikinyamakuru Inyarwanda ko yakundaga byihariye Kamaliza kandi ko azakomeza kumuhesha ishema. Aya niyo magambo rero yatangaje Clarisse Karasira. Rero yasabye Imana ko yakomeza kumuha amahoro maze igihe kimwe bakazicarana kwa jambo kwa Maria. Rero mukuru wa Kamaliza avuga ko iyo abonye Clarisse Karasira aririmba indirimbo z'umuvandimwe we bimuha gukomera no gukumva ko Kamaliza atazibagirana mu mitwe ya benshi. Yavuze ko buri mwaka ahora yibuka umuvandimwe we kandi ko bazabikomeza kuba bagenda bamwibuka. Yongeraho ko kandi Kamaliza yitabye Imana yari arimo ashakisha uko umuryango we watura heza ngo akaba ashima Imana ko ubu babigezeho. Yabivuze muri aya magambo ati wagiye ushaka kugurira abana inzu ntabwo wabigezeho kibondo, ariko ubu dufite inzu yacu turabikwiye cyangwa se dukwiye dufite ishema ry'uko wabiharaniye ariko n'ubu utagiye ubigezeho. Rero nkwibutse ko Kamaliza yari afite umwihariko mu ngabo z'u Rwanda zari za RPA kuko yari arameze nk'abo ubu ngubu byanatumye bamwita izina rya komando. Nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi rero mu mwaka w'1994 Kamaliza yiyemeje kurera abana b'imfubyi amaze kwitaba Imana. Rero abo mu muryango we bakomeje kubitaho noneho ubu ngubu bakaba baravuyemo abagabo n'abagore babereye u Rwanda. Rero umukobwa witwa Solange uri mu barezwe na Kamaliza yifashishije izina rya Parakomando yavuze ko yarezwe n'urukundo rudasanzwe ahuza benshi by'umwihariko akaririmba indirimbo Humura Rwanda Nziza y'abakiri bato. Rero yavuze ko Kamaliza yabasigiye urwibutso rudateze gusibangana mu mitwe yabo. Yongeraho ko urukundo yabakunze ruzakomeza kubabungabunga se cyangwa ruzakomeza kubabera urugero rwiza. Rero ni byinshi byavugiwe muri uyu muhango wo kwibuka Kamaliza. Uyu muhango witabiriwe na mu muryango we ndetse na Clarisse Karasira nawe yarahari. Dore ko mufatiraho urugero. Iyi ni Kigali Radio News. Rero tukugezaho amakuru abagezweho mu Rwanda ndetse no ku isi hose yibanda cyane ku myidagaduro. Icyo usabwa rero reba munsi ya video maze ukore subscribe dukomeze kugenda tubana gatanu kuri gatanu mu makuru ndetse n'ibiganiro bigiye bitandukanye. Mukomeze kugira ibihe byiza. Rero turabakunda cyane.